The Ben, umuhanzi ukomeye cyane wa mbere mu Rwanda, yagaragaye asohora videwo yiyogoshesheje uruhara. Iyi look nshya yiwe cyangwa se iyi shusho nshya yiwe yakiriwe n'abakunzi be ndetse n'abandi bantu batandukanye bagize icyo bayivugaho. Bamwe bagaragaza ko bayishimiye, ariko abandi benshi batandukanye bagaragaza ati: "Wapi rwose, si ibyawe." Bavuga ibya bato, bazamuzane mubakubitira agakoni kunda ndetse nitahira. Uyu muhanzi nawe yitwa Bruce Melody, nawe abakunzi be bamufata nk'uwa mbere mu Rwanda. Aba bahanzi uko ari babiri bombi nyine ni aba mbere mu Rwanda nk'uko abakunzi babo bagenda babigaragaza. Mu mezi make ashize, hafi umwaka ugiye gushira, nibwo uyu muhanzi Bruce Melody yasohoye indirimbo yise Munyakazi, ashyiramo amashusho agaragaza uruhara rwa The Ben. Ibi ngibi umuhanzi The Ben ntabwo yabyakiriye neza, ahubwo byaramubabaje cyane, bituma amutura indirimbo yise Indabo Zanjye, ashyiramo amashusho y'ibintu, ashyiramo amashusho babaga inda n'ibindi byari bitandukanye byari bigambiriye gusebya uyu muhanzi Bruce Melody. Ibi byose ubwo babazaga uyu muhanzi The Ben icyatumye atayandika indirimbo nk'iyi ngiyi, yasubije ko mu ndirimbo ya Bruce Melody Munyakazi nawe yamugaragaje ko nta musatsi afite kandi awufite, ariko nabyo nanone agasatsi kari gakeya yari asigaranye. Uyu The Ben yakomeje n'ubundi asohora izindi videwo, ariko bigaragara ko nyine n'ubundi hari imisatsi yambaye gusa. Amaherezo yasohoye videwo noneho nta musatsi afite. Mwibuke neza inkuru yo gusebya Cristiano Ronaldo Rocky yigeze gukoraho ikiganiro, ubwo uwari umukuru wa FIFA yasebeje Cristiano Ronaldo amwita umusirikare mu kibuga, kuko ibyo yari avuze n'ubundi Cristiano ariko yari ateye, yakinanaga ingufu. Cristiano yabonye nta bundi buryo bwo kubihunga, ahubwo agerageza kugaragaza ko ibyo bintu bifite ishusho nziza nabyo. Ubwo yatsindaga ibitego yateraga amasariyuti agaragaza ko n'ubundi nyine ari umusirikare mu kibuga. Bijya gusa nk'ibibaye kuri uyu musore The Ben, kuko nawe agasatsi kari karangiye, afashe umwanzuro wo kogosha ndetse no kugerageza gufiringa look ye nshya. Uyu muhanzi The Ben arakuze, ariko ntabwo akuze cyane, kuko yavutse ku itariki 9 Mutarama mu 1987. Ni ukuvuga ubu ngubu afite imyaka 39. Byumvikane nyine ari mu kigero nyine cy'abagabo bagerereye, kuko ikigero cy'urubyiruko yarakirenze. Mu minsi mikeya rero ishize, ni iminsi 5 yonyine, uyu muhanzi The Ben yasohoye indirimbo yise Ishara. Iyi ndirimbo muri iyi minsi 5 gusa imaze kwinjiza views 2,200,000, ariko abakunzi be bamushinja ikintu kimwe cyo gusohora indirimbo atinze cyangwa se yaciyemo igihe kirekire cyane. Gusa uyu muhanzi The Ben yari yagerageje kubwira abakunzi be ko igitumye atinda ari uko ari gutegura ibinoze. Nibyo koko, uko byagenze, iyi ndirimbo yaje inoze, kuko kuri social media nyinshi zitandukanye, TikTok, Instagram, Snapchat, X, YouTube, Spotify ndetse n'izindi nyinshi zitandukanye, iyi ndirimbo ubwo yayisohoraga yahise ifata izi mbuga zose iraziyobora. Ndetse muri iyo minsi hajya hanasohoka utundi tuvidewo twinshi tugerageza gusebya iyi ndirimbo ngo yashishuye, ariko ugasanga rwose ni ibintu afitanye isano, ni ibintu asa, ni ibintu agenda kimwe, biratandukanye cyane. Uyu muhanzi rero ufite igitaramo ngarukamwaka kiba buri tariki ya mbere y'ukwa mbere mu mwaka mushya bagezemo, ubwo yasohoraga iyi ndirimbo baramubajije ati: "Ese ubwo uzongera gusohora indi ndirimbo muri uyu mwaka?" Yaravuze ati: "Uyu ni wo mwanya wanjye wo gukora, ndetse ni nacyo gihe cyo gusohora indirimbo nyinshi nateguye, ni nacyo gihe cyo gushimisha abakunzi banjye nk'uko nagiye mbibasezeranya." Uyu mugabo The Ben cyangwa se Mugisha Benjamin afite amateka menshi kandi maremare cyane. Kubera ko iyi video twari twayiteguye kugira ngo twerekane indi shusho nshya ya The Ben, ishusho igaragaza ko noneho nyine afite uruhara ndetse yiteguye no kubigaragaramo neza, munyemerere noneho amateka yo ku buryo burambuye tuzayavuge ubutaha. Ndabashimiye cyane ababanye natwe muri iyi video. Njye wagezaga iyi video nitwa Olivier. Imana ibarinde.